Gubwa neza udukurikiye ku nyenyeri TV 7 aho waba uherereye hose waba uri mu Rwanda cyangwa se imahanga reka nkwifurize gukomeza kugira weekend nziza no gukomeza kunogerwa na serivisi inyenyeri TV 7 yaguteguriye njye wumva kuri mikoro ndi Habineza Alexander aho nabateguriye nkabagenda kubagezaho amakuru menshi cyane ya sport agiye atandukanye aho rero turibuze kwibanda kuri championnat yani wacu mu Rwanda by'umwihariko nkaba natangira mbabwira zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kwibandaho kugira ngo dukomeze kunogerwa na serivisi inyenyeri TV 7 yaduteguriye ku ngingo ya mbere nyuma y'imyaka irenga ibiri yose abayoboye Rayon Sport badacana uwaka ubu noneho bicaye hamwe basasa inzobe mu nama yabaye rero isa naho itunguranye kandi ikabera mu muhezo ese iyi nama yigaga ku biki ese ni iki cyiza cyangwa ni iki kizima cyavuye muri iyi nama ku bakunzi ba Rayon Sport mushonje mwishiwe ni mu kanya tukaza kukaturambura aya makuru naho ku ngingo ya kabiri mu buyobozi bwa PFC bwirukanye bidasubirwaho bamwe mu bakunzi cyangwa se bamwe mu bafana b'ikipe harimo n'amafan club agiye atandukanye ese abangaba bo birukanwe barazira iki birashoboka ko umufana yakimukanwa mu gihe atigeze akora amakosa adasanzwe ibyo byose ni mu kanya tukaza tubirambura ku buryo bwumvikana naho ku ngingo ya gatatu turakubukira mu kipe ya Kiyovu Sport aho yasaze yasizoye ngo irashaka gukora akantu k'igitangaza mu mujyi ese ikipe ni ibyifuza gukora muri uyu mujyi wa Kigali dore ko iri muri Nyarugenge igendwa n'abayizi ibyo byose nabyo ni mu kanya tukagaruka tubikuramburira tukabiva imuzi n'umuzingo naho ku ngingo ya kane turakubitira mu ikipe y'igihugu Amavubi aho bamwe mu bakinnyi begereye inyenyeri TV 7 bakayibwira byinshi bigiye bitandukanye bahuye nabyo mu rugendo bakoreraga i Bakari berekeza i Kigali reka nongere mbahereze ikaze ku nyenyeri TV 7 aho rero tugiye kubana namwe mu makuru yacu y'imikino ku buryo burambuye ngira ngo rero twaguteguriye byinshi byiza kandi buri buze kukunyura ubu rero tukaba tugiye gukubitira ku ngingo yacu ya mbere aho duhereye muri ekipe ya Rayon Sport nyuma rero y'imyaka irenga ibiri abayoboye ekipe ya Rayon Sport badacana uwaka ubu noneho bicaye hasi basasa inzobe biyemeza ko umwaka utaha tugomba kubona Rayon Sport mu isura nshya ndetse imeze neza cyane kandi rero ekipe ya Rayon Sport ngira ngo abakunzi bayo murabizi ko ari hashize igihe hatumbamo urunturuntu ndetse n'umwuka utari mwiza mu bayoboye iyi ekipe aho bamwe bari barabujijwe uburenganzira kuri ekipe ariko nyine abahabagabo bari ngo ntihapfa abandi ubuyobozi bw'ikipe bwicaye hasi bubona ko n'ubundi ntangizi yigize ndetse igiti kimwe si ishyamba kandi nta mugabo wigira ahubwo bahitamo gusasa inzobe ubundi bagakemura ibibazo byabo mu ibanga rikomeye cyane aho rero inama yateranye ku munsi w'ejo hashize wiga ku bibazo biri muri ekipe ndetse n'uburyo ekipe yakongera ikaba ekipe y'ubukombe ihanganira ibikombe abantu bacu mu Rwanda ndetse no ku bantu mpuzamahanga dore ko rero ekipe ifite n'amahirwe arenga 90% yo kuba ariyo ekipe yazitabira irushanwa rigiye kuzakinwa ku mugabane wa Afurika bwa mbere rizwi ka Super League ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwari buyobowe cyangwa se bwari burangajwe imbere n'Uwayezu Bwana Uwayezu Jean Fidèle bwemeje ko rero umwuka ugomba kuba mwiza haba mu bayoboye iyi ekipe ndetse n'abari kuyiyobora ubu ngubu kugira ngo bahurize hamwe imbaraga ndetse banakore byinshi bigiye bitandukanye byafasha iyi ekipe kongera kwitwara neza abantu ku mugabane wa Afurika cyangwa se imbere mu gihugu muri shampiyona biyemeza ko rero bagomba gukorera hamwe ndetse abasaga naho bateranye ekipe bakongera bakagaruka bakumva ko ekipe ari yabo ntaho bayicikira ndetse nta naho bayihungira dore ko n'ubundi nta kiza cyo kugira ngo aho wabereye umugabo uhabendwa ahubwo biyemeza ko bagomba kuza bagafatanya bakongera bakubaka Rayon Sport izwi kandi ifite imbaraga
ngira ngo rero ku ngingo zari zigize iyi nama mbere na mbere kwikubitiro hari hariho ingingo ibaza iti ese Rayon Sports turifuza kuyibona gute umwaka utaha ingingo ya kabiri bibazaga ku kijyanye na ekipe y'abagore bifuza kuba bashinga kugira ngo iyi ekipe izaba iri full mukoko cyangwa se izaba iri full complete kugira ngo umwaka utaha mu gihe azaba yitabiriye irushanwa rya Super League izaba yujuje ibisabwa dore ko kafu yo ikipe idafite ekipe y'abadamu itazigera yitabira rira rushanwa Nuko rero ubuyobozi bwa Rayon Sports ubwo bwari ubusanaho buyobowe na Uwayezu Jean Fidèle kuko ni nawe mushyitsi mukuru wari uri muri iyi nama yabaye ku munsi w'ejo bemeje ko ikipe ya Rayon Sports igomba kwitabira isezo y'igura n'igurisha hakiri kare kugira ngo ibashe kuba yarekura bamwe mu bakinnyi bagiye batandukanye ndetse igaru izanimo amaraso mashya muri ekipe abasha gukora ikinyuranyo cyangwa se icyo bita difference mu magambo cyangwa se mu ndimi z'amahanga biyemeza ko rero iyi ekipe igomba kuzagura abakinnyi bagiye batandukanye haba abakina hano iwacu mu Rwanda ndetse no kujya ku Rwanda mpuzamahanga ikaza nabo abakinnyi bazwi ko ari ba mashacari bakora ikinyuranyo mu kibuga bamwe batava mu kibuga batazanye igitego kugira ngo rero ikipe yongere yisubize icyubahiro ndetse inagaragare neza nyuma yuko ari maze imyaka isaga ibiri yose itazi gusohoka ari ibiki ndetse ihora ku rugo nk'uko abenshi bakunda kubikoresha mu magambo ariko ubuyobozi rero bwabonye ko ikiri cyo giye kugira ngo bashyireho akadomo ku bibazo byose bimaze iminsi byugarije ikipe ya Rayon Sports dore ko na mikoro cyangwa se n'ubukungu bitari byoroshye aho rero bakomeje kuri iyo ngingo biyemeza ko bamwe mu bayoboye Rayon Sports nibura uyu mwaka agomba kuzajya atanga miliyoni 30 zo kugira ngo barebere hamwe ko bazana abakinnyi bafite imbaraga bazafasha iyi ekipe kongera kugaragara neza haba ku isoko ndetse no mu mikino itandukanye yabyo mu Rwanda ndetse no mu mahanga aba bayobozi rero bakaba bemeje ko iki cyifuzo cyabo cyo kuzaba uri wese atanga amafaranga asaga miliyoni 30 kibaye ihame ndetse biyemeza ko hazajya haba inama izagihuza abayobozi nibura buri nyuma y'amezi abiri ariko igakorerwa cyangwa se igakorerwa ku mbuga nkoranyambaga bakabikoresha ikoranabuhanga aho rero buri wese atazajya ava mu rugo imbuga nkoranyambaga zo bashobora kwifashisha ngira ngo mazi ni nyinshi haba kuri Skype birakunda WhatsApp groups birakunda ndetse na YouTube bashobora gukoreraho ama conference huru ubundi amagambo yabo akajya cyangwa se inama yabo ikaba ikarangira gusa by'umwihariko aba bagabo bakaba bamaze kwemeza bidasubirwaho ko na ekipe y'abadamu igomba gutegurwa ndetse igashyirwamo imbaraga byanze bikunze ku buryo uyu mwaka igomba kuba ihari kandi imeze neza aho rero ku ikubitiro batangiye bagaragaza imbogamizi za bimwe mu bikoresho bizakenerwa mu gihe bazabashinze ikipe y'abadamu ndetse banagaragaza impungenge z'uko noneho ikijyanye no guhemba babakinnyi ariko ekipe izaba iri kwinjira muri deplacement nyinshi cyangwa se izaba irimo isabwa nyinshi ariho rero abayobozi b'ekipe bafashe icyemezo cy'uko bagomba kuza bose bagashyira hamwe bagahuza imbaraga ndetse bakongera bagakora n'ubukangurambaga mu bafana ubundi ekipe zikaza zose zitsinda kugira ngo abakunzi ba Rayon Sports baba bafana basanzwe ndetse n'abikirenga bakomeze kwiyumva muri ekipe ndetse bakomeze gutanga umusanzu yewe no ku kibuga mu gihe imikino iriko iraba abafana bajye bitabira ku bwinshi ubundi ekipe ibanze ibashe kuba yakinjiza dore ko buranazwi ni ekipe ya rubanda nta mpamvu yuko yabura amafaranga ikura mu bafana ahubwo ikibazo wenda abura bitewe na process cyangwa se n'uburyo mu buyobozi bwaho hatarimo umwuka umeze neza gusa kugeza ubu abayobozi bose ku mpande zombi bemeje ko bagomba gufatanya ndetse bakanashyira hamwe ubundi bagasenyera umugozi umwe bagashaka ibyishimo cyangwa se bagashakira abanyarwanda ibyishimo kugira ngo rero ikipe ya Rayon Sports yongere igaragare mu isura nshya nk'uko abayobozi bayifuza dore ko rero bakomeje banagaragaza ubwo ni ku ruhande rw'umuyobozi wa Yezu Gafideri yakomeje agaragariza bagenzi be bamwe mu bakinnyi batangiye gutekerezwaho bashobora kuba basinyishwa ariko kugeza amaginga y'abatari basinya harimo rero umukinnyi Hakizimana Muhagiri banagaragaza ko akomeje kubananiza mu kijyanye n'imyaka yasinya ndetse n'amafaranga arimo yifuza ariko bagaragaza ko ibiganiro bigikomeje ndetse hari n'umukinnyi ibiganiro bisa naho byarangiye uzaturuka mu ikipe ya Gasogi United tutibagiye ko no muri Rutsiro hari undi musore ukiri muto nawo ushobora kwerekeza muri Rayon Sports mu gihe abatagize igihinduka
Dore rero Karundura ha umukinyi ushobora kuva muri Marine yerekeza muri Lyon Sport, ariko nyuma yuko ikipe ya PFC yamenye ko yo iri muri Odiru nayo yabashije kuba yakitambika igaragaza ko uyu mukinyi umukeneye. Ni ukuvuga ngo rero ku mpande zombi aracyashakishwa, ntabwo akemeza ngo azaza muri Lyon cyangwa se azajya muri PFC. Gusa nyine ni ugutegereza. Aya niyo magambo wa Yezu Jean Fidèle yabwiraga aba bafatikanyije cyangwa se aba bamubanjishije kuyobora ikipe ya Lyon Sport. Nyuma rero yuko inama igeze ku musozo, umwe mu bayoboye Lyon Sport ariwe Prosper nawe yafashe ijambo ritarenze iminota 5 agira byinshi atangariza abagenzi be bayoboye iyi ekipe ya Lyon Sport. Aho rero yababwiye ko mu by'ukuri biteguye kandi bahagaze bwuma mu kuba bafatikanya ndetse bagashyira hamwe kugira ngo bashakire abanyarwanda ibyishimo, ndetse barafashe ekipe kuba yazitwara neza sizitaha. Yagaragaje ko icyifuzo cy'umuyobozi ubwo wa nibwana wa Yezu Jean Fidèle cyo kuba baza batanga nibura miliyoni 30 kuri buri muntu wayoboye ekipe ya Lyon Sport mu byo kwishyigikira, ibyo nta kibazo kirimo kandi ko bitazababuza gukomeza gutanga umusanzu mu Fan Club asanzwe bari barimo. Aho rero hari Mena Fan Club yatangaga n'ubundi amafaranga ngira ngo mwajyaga mubyumva cyangwa se muhora munabyumva nk'abakunzi ba Lyon Sport cyane cyane, akaba rero ari uko nguko byifashe ku ruhande rwa ekipe ya Lyon Sport. Tukaba rero kwatangira kuvuga ko noneho icyari cyo giye kugira ngo ibyishimo byongere bigaruke mu bareyo kongere kubona Lyon Sport iryana ndetse ifite amazina aremereye. Dore ko rero impoka ryo ngoma, ubundi igitegerejwe ari uko isoko ryo ku mugabane wa Afurika rifungurwa, ubundi ikipe ikigaragaza igura abakinnyi bakomeye ndetse bubatse izina kugira ngo ikipe yongere gutahwa n'ibyishimo, ndetse abanyarwanda bajye barara amajoro bategereje kwakira ikipe nk'uko byagenze ubwo yageraga muri kimwe cya kane cy'imikino mpuzamahanga aho yari muri kafu Confederation Cup. Reka rero ibya Lyon Sport tube tubisubikiye ahangaha, aho ngo dukubitire ku ngingo yacu ya kabiri, aho ubuyobozi bwa APRFC bwafashe iya mbere bukirukana burundu bamwe mu bafana b'iyi ekipe harimo na Fan Club izwi ku izina ry'Intare. Ese aba ngaba barazira iki? Reka nabyo tubivumuze n'imizi ngo ubundi tubirambure nawe ubashe gusobanukirwa byinshi kurushaho. Nyuma yuko rero ikipe ya APRFC ikomeje gukina imikino igiye itandukanye, ariko bamwe mu bakunzi bayo ntibishimire uburyo umutoza Adil Erade Mohamed akinamo, bagerageje kumubaza ikibazo ubwo yari amaze gukina umukino na ekipe ya Lyon Sport banganya icyo gihe ubusa ku busa. Baramubaza ati ariko ko ibintu kina tubona bitadukumvikana ndetse bitanadushimisha, ikibazo kiri he, birapfira hehe? Uyu mugabo rero Erandi Adil Mohamed mu kwishongora kwinshi cyane yabasubije ko niba bashaka kubona ibyo akina bazabibona ku mukino ukurikiyeho, umukino wari buzamuhuze na ekipe ya Marine i Rubavu. Dore ko rero uyu mugabo Adil Erandi Mohamed yagiye i Rubavu agasangayo ikipe ya Marine akayitsindagira ibitego bibiri byose ku busa. Nuko rero gusa ntabwo byaje kurangirira aho ngaho, ubuyobozi bwa APRFC bwo ntabwo bwigeze bwita ku byo umutoza yavuganye n'abafana bayo, ahubwo ubuyobozi bwa APRFC bwo bwatangiye kwikurikiranira impamvu abafana batishimiye imikinire y'umutoza, kandi we babona ibyo bamukeneyeho ari byo atanga, ndetse bagerageza no kubisanisha n'abakunzi b'andi makipe bakomeza kuvuga ko uyu mutoza adashoboye ndetse ko nta n'ibyangombwa agira, ariko bakibaza wenda icyo APRFC yaba ikomeza kumushyira muri ekipe, kandi bigaragara ko n'imikino mpuzamahanga atayitoza ikababera urujijo. Niho rero bahereyeho bagendera ku cyemezo cyo guhagarika aba bafana burundu, bitewe n'uko bakekaga ko nubwo bagaragaza ko bafana ikipe ya APR ahubwo ari nka za maneko zabinjiriye wenda ziturutse mu yandi ma ekipe. Ubwo twavuga nk'abake babiye ekipe ya APRFC barimo Lyon Sport, izo za Kiyovu, kubera ko wenda nizo zisa n'aho zifite nabo abafana bashobora kuba bahangana n'abi ekipe ya APRFC. By'umwihariko rero ubuyobozi bwa APRFC bwafashe icyo cyemezo cyo kubahagarika bitewe n'uko bagaragaje iyo myitwarire idahwitse yo kubaza impamvu umutoza atsinda ariko akaba akina ibintu bitanogeye ijisho cyangwa se bidashimisha abakunzi b'ekipe. By'umwihariko rero ni bimwe bavuga ko wenda atsindira kuri Imana mfasha cyangwa se agatsinda abafana imitima yenda kubavamo. Gusa nyine nta kundi akaje karemerwa, wakibaza niba guhagarika umufana kubera ko yabajije ibijyanye n'imitsindire y'umutoza byaba ikibazo ku buryo yamburwa uburenganzira kuri ekipe
ukumva nyine ni urujijo nkwibutsa ko no mu gihe cyashize iyi kipe ya APRFC yari yafashe icyemezo cyo guhagarika burundu abafana bayo ndetse ibambura n'uburenganzira bwo kuba bavugana n'itangazamakuru dore ko ari naho n'umutoza Adil Rade Mohamed ataracyemerewe kuvugana n'itangazamakuru ibyo rero byaje gukurikirwa n'ibisa naho badohoye ariko urumva ko n'ubundi hari abafana bagikomeje kubuzwa uburenganzira bwabo ndetse bakakomeza no gufatirwa ibihano birimo rero kutongera gufana iyi kipe ndetse nk'iyi fan club bita Intare iyo yari fan club izwi ndetse ifite n'amabanderore ubu rero bikaba bitakemewe ko banderore yabo yazongera kugera ku kibuga mu gihe APR yakinnye yaba yakiriye yaba yasuwe aba ntabwo bemerewe kumanika banderore yabo nta nubwo wenda banakiriye mu bafana baza gushyigikira ikipe ya APRFC akaba ari ukuri tukaba tugomba gutegereza tukazareba aho biherera gusa nyine nta kundi ubwo kwe tugomba kubyakira ubundi tukazabagezaho amakuru menshi cyane agiye atandukanye mu gihe hari ibindi bizongera kwiyongera kuri ibi ngibi cyangwa se mu gihe hagira ibidohorwa ubwo tuzaba turi kumwe hano ku nyenyeri TV7 ubundi tugenda tubagezaho byinshi cyane bigiye bitandukanye reka rero twiyambukire dukubitire muri Kiyovu Sport Kiyovu Sport ahangaha ho ibintu n'uburyohe cyane cyangwa se wabyita ko ari ibitangaza niba atari nka zanzozi umushonjara utarya nta wamenya gusa byose mu mibare birashoboka ndetse no mu bikorwa birashoboka dore ko rero ikipe ya Kiyovu Sport yasaze yasizoye ngo irashaka gukora akantu gatangaje mu mujyi mu buryo budasanzwe nyuma yuko rero shampiyona ihagaze ubwo imikino mpuzamahanga yari buhuze amakipe y'ibihugu hano ku mugabane wa Afurika yaratangiye abakinnyi babo ba Kiyovu ndetse n'andi makipe batahamagaye muri amakipe y'ibihugu bagiye ubwo bafata ibiruhuko gusa ikipe ya Kiyovu Sport ikaba yaramaze kongera guhamagara abakinnyi bayo kugira ngo bagaruke nabo mu myitozo ubundi bashakishe uburyo bazitwara neza ku gikombe cya shampiyona kugeza magingo aya ngaya kitari cyabona nyiracyo naho rero imyitozo ubwo yatangiraga umuyobozi w'ikipe ya Kiyovu Sport yatangarije abafana bari baje kwitabira imyitozo ya mbere ko ikipe ya Kiyovu Sport igomba gukora akantu kadasanzwe mu mujyi igatitiza umujyi ku buryo buri munyarwanda wese ahari abyumva cyangwa se yiyumvamo ko wenda ari nka skani y'umugure cyangwa se akumva ari nk'umutingito ufite ibicu 8 ariko ntabwo ibingi bitwahita tubyemeza cyangwa se ngo tubikonfirme dore ko yakomeje ababwira ko yiteguye cyangwa se bitewe n'imyuka bazanye n'imbaraga n'ishyaka bafite bagomba gutwara igikombe cya shampiyona byanga byakunda nyuma y'igihe kirekire ikipe itazi aho igikombe cya shampiyona gitwarirwa ubu rero akaba ariyo mahirwe bavuze ko bafite dore ko n'umuyobozi Juvenal ubwo yageraga muri ekipa ya Kiyovu yari yabamenyeshe ndetse anabizeza ko azabahesha igikombe byanze bikunze kandi kwa gomba kuzabigeraho nta mananiza ubonye umuzi akaba yatangarije abakunzi ba Kiyovu Sport ko mu mikino ibiri isigaye ifite amanota 6 ikipe ya Kiyovu Sport igomba kuyatwara yose ndetse agaragaza ko afite icyizere gikomeye cyane ko ikipe ya AS do Kigali ishobora kuzamutsindira APRFC ubundi nakagaruka kitsindira ikipe ya Marine ndetse agatsindira ikipe ya Espoir ubundi bikarangira ahagaze bwuma atwaye igikombe arusha ikipe ya APRFC inotarimo mugihe bigaragara ko ikipe ya APRFC isigaje imikino ibiri harimo umukino izakiramo AS do Kigali undi Police ikayakira ari nayo mikino rukumbi isigaye kugira ngo shampiyona y'u Rwanda ishyirwe akadomo Kiyovu izabisigaje imikino ibiri irimo wa Espoir ndetse n'umukino wa Marine bikaba rero byamaje guteza swaga muri rubanda ndetse no mu bakunzi ba football bibaza tese ninde uzatwara iki gikombe nkwibutsa ko rero kugeza magingo aya ngaya ikipe ya APRFC iri ku mwanya wa mbere ndetse irusha Kiyovu amanota abiri yose bikaba bitegerejwe ko ikipe ya Kiyovu Sport impamvu ivuga ishaka gutitiza umujyi cyangwa se gukora akantu kadasanzwe ari uko yizeye neza ko ikipe ya Kiyovu Sport izaramuka itsinze imikino yayo yombi ndetse ko ari 100% aho ngaho nta rundi rwitwazo ahubwo bakaba bateze iminsi ikipe ya APRFC yifuza ko rero ikipe ya AS do Kigali izabakorera akazi ikabatsindira ikipe ya APRFC bakanagaragaza ko ni nyuma y'uko ikipe ya APRFC izabitsinzwe na AS do Kigali izagaruka ikanganya na ikipe ya Police FC ikaba rero byo bahereza icyizere cyinshi cyane ndetse n'amahirwe menshi cyane agera kuri 90% yo kuba bazatwara iki gikombe cya shampiyona mu gihe inzozi zabo zazibaye impamo cyangwa se bikabagendera nk'uko babyifuza aya ni amagambo rero ubuyobozi bwatangaje mbere yuko butangiza imyitozo ubwo rero abafana bose bagaragazaga akamwenyu ku matama ndetse
na mu maso bagaragaza ko bakeye ndetse banishimye bitewe n'amagambo meza kandi yakomeye ubuyobozi bwa ekipe bwari babwiye nabo bagaragaje ko ikipe bayiri inyuma ndetse bazafana kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma aho rero ukuriye abafana bita Himeji utuye aho ngaho za Kiyovu yagaragaje byinshi bitandukanye ndetse n'amarangamutima yiwe na bagenzi be nk'abafana ba ekipe ya Kiyovu Sport bagaragaza ukuntu Juvenal ari umuyobozi bari bakeneye ndetse ari nawe byishimo byabo kugeza amagingo aya ngaya aho rero ikipe ya Kiyovu Sport byanze bikunze yizeye kuzamarika iki gikombe ese ku ijisho ryawe cyangwa se ku ruhande rwacu nk'abanyamakuru ni iki twabivugaho cyangwa se twabyemezaho iki gusa ikigaragara cyo ni uko mu mibare birashoboka ndetse no mu bikorwa birashoboka gusa biragoye kuko na APR nayo ni ikipe yifuza kumanika ibikombe bibiri cyari cya shampiyona ndetse n'icy'amahoro ubwo rero mu gihe ikipe ya APR FC yatangira ibura shampiyona kandi icy'amahoro aricyo kizaba nyuma dore ko umukino wa nyuma izahoraho n'ikipe nanone ya AS Kigali Kigali so ni ibintu rero bikomeye ndetse n'urundi rugamba n'urugendo rurerure ariko muri rusange Kiyovu nanone ukurikije uko imibare ihagaze ndetse nibyo ekipe esabwa cyangwa se nuko aricyo gikombe cyonyine ihanze amaso birashoboka rero ko yakibikaho cyangwa se ko nayo yaza muri gikombe ku nshuro yayo rya mbere naho rero ku ngingo yacu ya kane ari nayo ya nyuma turakubitira mu mavubi aho abakinnyi bakomeje kwinubira uburyo bafashwemo ndetse nibyo bahabwa nyuma y'umukino w'amavubi ndetse n'uduhimbaza musi bategereza ko tuzataha bagaheba bigaragara rero ko abakinnyi ba ekipe nasionale batishimiye ibyo bahabwa mu mikino bitabira mpuzamahanga ndetse bakanagaragaza ko ubuyobozi ubwo ni Minisiteri ya Siporo itagihereza agaciro ibyo bakora cyangwa se imvune baba bagize mu gihe bagaragaje kwitanga ndetse bagakorana ishyaka baharanira ishema ry'igihugu bagaragaza ko rero byibuze hakabaye impinduka ndetse bakagira n'icyo bakosora muri rusange mu mavubi kugira ngo babashe gufasha aba basore nibura nabo kugira ngo bajye babona icyo bagenera imiryango yabo mu gihe bavuye mu mikino nk'iyi dore ko nabo babinubira ko amafaranga bahabwa adahagije ndetse amenshi nayo bahaye bayabona bakererwe ikindi bagaragaza ko ku mavubi match wayitsinda wayinganya byose nta difference cyangwa se nta tandukaniro uvuga ngo puribe bahabwa batsinzwe ni nayo bahabwa batsinze ni nayo bahabwa banganyije ubwo rero byabisobanuye ko umukinnyi n'ubundi watsinzwe yabizwe ko nta prime ahabwa ariko ibyo niba byose bingana birumvikana ni zero ahubwo wenda bo nka minisiteri hariya yicara ikagira ikibagenera bitewe wenda n'umwanya batakaje dore ko haba hariho na Frado Monsieur bira 2500 bahabwa mbere yuko bitabira imikino yo gufasha imiryango yabo ariko nyine bo baragaragaza ko hakwiriye impinduka ndetse bakajya banabitaho bakagaragaza ko hari abakinnyi baharanira ishema ry'igihugu ndetse bifuza byinshi ku gihugu kugira ngo kirusheho kwitwara neza ndetse nabo bazamure ibendera ry'u Rwanda aho imahanga babitabiriye amarushanwa nk'ayo agiye atandukanye akaba rero uko nk'uko byifashe tukaba tutari kumva byinshi Ministeri ya Siporo itangaza kuri iki kintu ariko mu gihe tuzatumaze kubona amakuru yimbitse ndetse nabo bagira icyo bizeza mu bakinnyi tukabizabigarukaho kugira ngo turusheho kubagezaho serivisi nziza no kubagererayo aho mutabasha kwigerera nk'ijisho rya rubanda murakoze cyane rero reka mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse mukomeza kunogerwa na gahunda za Inyenyeri TV yari Alexander Habineza mu makuru ya siporo amakuru yacu kandi nakagaruka nk'ibutsa gukanda subscribe aho utari wayikanda mukomeze mugire ibihe byiza.